Imiti itaza iyo uri nyakubahwa ataduhira miti haba harazimye mba napfuye uyanywera maze kwandura maze kubimenya nkajya njya kuwicara nkicara mu kabari nkazana byeri nkanywa namara kunywa noneho nakubita nk'ebyiri cyangwa eshatu bajya gukora ukabona bashimanye inzara ngo harya uriya ngo arwaye sida ngo murabeshya. Nkanjye ndiheraho nk'uko merewe ikibazo cy'ubwandu mfite cy'uburwayi bwa sida. Nkurikije ukuntu umwana wanjye namukurikiranye nkamukurikiranana n'ubu akaba ari umwana muzima kandi uburwayi mumaranye imyaka hafi 20 ariko umwana akaba ari muzima, urumva ko namukurikiranye nkashishikariza n'abamama bose gukurikirana abana babo kubera ko nanjye ubwanjye twabyaye turi abamama bane ariko uwanjye wari urokokamo aba muzima. Urumva rero kumukurikirana ni kimwe nuko namukurikirana mwosa cyangwa se mukorera ibintu by'isuku kugira ngo abashe gukura neza. Imyaka irenga 20 ndi ku miti rwose ubu buhamya ndabutanga hose, ndabutanga rwose ku buryo ubuhamya bwanjye naje kuba umwana umubyeyi w'ikirara nkajya nsambana nkanywa ibiyoga nkabaho nabi, ariko mu by'ukuri maze kumenya ko mwanduye nabwiye bagenzi banjye ntimuvemo, nabimenye 99 ndababwira nti rwose mukoreshe uko mushoboye muve muri ibyo mujye gufata imiti, nimura ko ntangiye kugarura ubuyanja nagiye ngenda mbakuramo bose mu buraya abanze bakavuga ati uzajye rwose ujyana ugende ufate imiti yawe ariko ntukaduteza abantu. Ndavuga nti rwose mu by'ukuri amaraso yanyu sinzi yabazwe rwose, icyo nzi cyo nuko kureka ibyo byose byangira akamaro, niba mutabibona ni kazi kanyu. Bakanga kubyumva, bamwe barapfuye ubu nta n'umwe ukiriho, umugenda cyariho. Ndashima Imana. Ibanga wakoresheje kugira ngo ubeho muri iyo myaka yose, ndabizi ko hari abo banywa imiti ikanga abandi bagapfa imburagihe, ni ibanga utubwire kugira ngo abandi bafite ikibazo cy'ubwandu bamenye uko bitwararika babeho nabo. Ibanga nakoresheje kuko hariho n'abafata imiti kandi bakarengaho bagapfa bitewe n'uko bayifashe nabi, bagafata iyo miti bakaguma muri bwa busambanyi, bagafata iyo miti bakagumya akanywa ibiyobyabwenge, ibyo byose rero bigatuma ya miti nta kintu bamarira bagapfa. Ubwo rero njye nkabagira inama mubanze mureke ibyo ngibyo byose, nimubireka mufate imiti ubuzima buzakomeza. Abakiri batoya bo ujya ubagiriye inama? Abakiri batoya wowe utubwiye ko wanyuze mu buryo bwo kwiyandarika ukiri muto, icyo gihe ariko nawe wagirwaga inama cyane sinzumve umusaza niwe wazikugiraga? Ntabwo ari wenyine, n'aba twagendanaga benshi b'inshuti zanjye n'abazima n'abatarwaye bakangira inama bativa muri ibyo rwose ujye ku miti, abayinywa rwose bameze neza ntacyo barusha nta n'icyo bakurusha, uzaza wifata imiti ifata gutyo cyane. Narihebye nkimara kumenya ko nanduye, narihebye niha akato sinongera no kugira aho njya, ariko hamaze gusobanukirwa nkajya mu bandi, nafashe imiti njya mu bandi nkumva nta kibazo mfite. Hari imiryango RP+ ibafasha kwiteza imbere, ibafasha kugira ngo muganire, mugahura mukaganira mu mashyirahamwe nyarimo. Hanyuma twari tukivuga kuri ya nama wagira b'abana bakiri bato ubona bafite amaraso ashyushye ariko n'ubundi bashobora kugwa muri icyo gishuko bakandura ya virusi itera sida, nyuma yo kuyandura ahubwo nabwo ntibiyakire, ugasanga ahubwo bayikwirakwije muri rubanda. Bagira inama rwose yo kuva muri ibyo bakimenya, bakareka ubwo busambanyi cyangwa se byabananira bagakoresha agakingirizo. Niba bananiwe kwifata rwose bagakoresha agakingirizo biyandarike kuko aho yandura babahaze. Ndamufite nanjye imyaka 18 ndamufite, niwe mwana wenyine mfite, abandi barapfuye bagiye bapfa muri ubwo buryo sinamenya ko nanduye. Ariko aho maze kubimenyera uwo wanjye ndamwigisha bihagije ku buryo n'abagenzi iyo bamusuye mbicaza hano. We yabagize amahirwe avuka ari muzima, ni muzima. Ariko iyo yicanye na bagenzi be gutya ndakinga nkabwa ni mwicare hasi nkabigisha. Nkabwira nti rwose muramenye, nkabwira nti wanjye ntireba ukuntu wagize amahirwe, ndagukurikirana sinakosa, ndagukurikirana amasheka yararemera arandya kubera iki saha bambwiye ngo nzamukura ku ibere, bambwira tuzabe washatse bibero n'amata. Ndavuga nti ibyo byose ngewe isaha nayikurikije ndayubahiriza ndakurinda, nawe mwana wanjye wasigaye nawe ni ukwirinda ku giti cyawe. Nkamuhana na bagenzi be bumva kugira ngo batazagwa muri cya gishuko. Ubona bitanga umusaruro cyane. Ubona nta bintu by'ibikunda barimo wese byamushora muri izo ngeso. Ntabwo byabura bitewe n'abo bagendana. Ntabwo byabura, ariko sindabimenya, sindabikurura ngo mbyumve cyangwa se ngo mubone, ariko ndagerageza nkamubwira nti rwose Imana yo mu ijuru izaguha inshuti z'umugisha, ntizaguha inshuti nk'izo ngizo zagushuka, ni uzihangane rwose nawe ukurikiranye bihagije, ntuzambabaze nkabimuhana rwose. Mbere umuntu wabaga afite virusi itera sida yafatwaga nabi mu muryango, ugasanga ni igicibwa, yaranduye bikiri bike, ugasanga nabyo bishobora kumwongerera ihungabana. Ntabwo byigeze bimbaho hano mu rugo, ntabwo byakubaye rwose. N'abakumenya ngo uyu musaza papa ni nawe wabanje kuba umwishingizi wanjye, maze kumenya ko nanduye, niwe wabanje kuba umwishingizi wanjye kwa muganga. Aravuga ati mwana wanjye humura ntaho bitaba, ihangane cyane rwose, bati naho warihanganye, ati nibyo si wowe wenyine, nuko arampumuriza. Hanyuma ubona uko byari bimeze kare, abandi ukuntu batotezwaga, ukuntu bajyaniragwa inzara muri rubanda, ati do turayaranduye cyane, ugahita ukumva bahise bashimana inzara. Noneho sibyo ubu ngubu nakiriye Yesu nkakizwa, ubundi nahitaga bakavuga ngo nabo mbonye amafaranga nkajya kuyanywera, maze kwandura maze kubimenya nkajya njya kuwicara nkicara mu kabari nkazana byeri nkanywa, namara kunywa noneho nakubita nk'ebyiri cyangwa eshatu, bajya gukora ukabona bashimanye inzara ngo harya uriya ngo ngarwaye sida, ngo murabeshye, ngo buranahaguruka hariya bararahaguruka koko, bakabona mbanyuzeho ndahagurutse, bakavuga bati murabeshya nta sida arwaye. Ubwo icyo gihe nari nkiri muri ibyo by'isi, ntari nabivamo, ariko aho maze kubiviramo mba numva nkomeye, ndakora nkumva ndakomeye. Wibereye mu Mwami Yesu cyane rwose, nditurije. Iyo bije uburwayi buje mbwivuza nkuko abandi bwaza bakivuza. Ubona rero mushima iki leta ku mbaraga yashyize mu kwita imiti itaza, iyo uri nyakubahwa ataduhira miti haba harazimye, mba napfuye. Nkurikije igihe maze n'igihe imiti iziye, ngaruye akajisho y'imiti iziye, kuko itari nayibona, narwaraga ibyurizi byinshi byinshi biba byarampitanye. Turagushimiye cyane, murakoze. Kuri namwe murakoze.